poco qua. Non mo faccio ti che nai obja obja se lo camo ma co qua. Nai mi so si io bombora na. Iri mo e ave mano. Io se ira e buje. Il cora do se mana. Io se ira e buje. Ni ciò che tu c'era mai. Manani yo mungiro
Yeah.
me olam amashi. Amashikumana yacu. Aha, murakoze. Imana ibahe umugisha. Meza. Nima nageze kumara meza 6 mu cumba. Nagiye kuvamo nagiye mu bitaro muri rwa karete. Estoma yarafatanye. Naribagiwe kurya umwanya wo kurya urabura barwayi babuzuye. Ako mbaza Imana tese nuko gusa Imana irambwira ati bimwe bibohorwa. Hari ibibohorwa n'amagambo y'Imana atari amasengesho. Hakaba n'ibibohorwa n'amasengesho atari amagambo y'Imana. Biratandukanye biragabuye. Hari abaza bumva ijambo ngo gupfa kumva gusa. Hari ibintu byinshi. Hari n'abantu bava hanze ngo baze tubone ngo bafashe kamwe ati iyo bibazo singusengera n'ukuri. Tuzaganira ibyumweru bibiri uri hano inshuro zine. Gusa hanyuma ubwira gatanu uzabona kugusengera. Hakaba no tugeze ubwa gatano akambwira ati ndumva nabo hose nushaka undeke nigendere kandi ngasanga yarabohotse. Hakaba ibindi nyine bidusaba kwinjira mu muriro ngo dusenge kabisa. Ariko ibi birasaba kuvanga byombi. Kumenya hanyuma hakabamo inzozi za mbere abantu batuye isi bakunze kurota. Nicyo gituma nasomye Yosefu yarose. Kugira ngo nje kubihuza neza n'izindi zose zigenda zivugwa. Majorite y'abatuye isi barota inzozi z'umuru. Iyo umuntu wese yarushe, iyo umuntu wese yaremerewe, aha, cyangwa se umuntu waryamye ahaze, ibiryo yariye byinshi bigasa n'ibitamuguye neza, ni gake ashobora kurota ibintu bifite umurongo. Aba bombi bakunda kurota ibintu bicuritse, gitangira ari inka, kigasoza ari nk'imbeba, kigatangira ari kinogo, kikarangira ari nk'amazi. Inzozi z'umuruho n'inzozi z'umuntu waryamye afite imfishi itamuguye neza. Barota ibintu byinshi bivangavanze bitarimo igisobanuro habe na kimwe ntakibamo. Nta kirimo nuko zimereye cyangwa se umuntu ufite krize mu mubiri utameze neza arota ibintu bicuritse bidahuye na dok. Iyo ni kategori ya mbere y'inzozi. Kategori ya kabiri y'inzozi ni inzozi z'ubusatani. Inzozi za kabiri ni inzozi z'ubusatani. Uzasanga umubare munini w'abatuye isi bafite izi nzozi rwose. Barota mu buryo buri satanike. Aha. Mbasobanurira iki? Satani yaguteye live ku mugaragaro. Akabona urafunze hose urakinze.
akabona nta gushoboye icyo ashaka kwataka cyanze ahita hindura strategy akataka imitekerereze yawe kugira ngo akuvangira gucanganyikishije ibyo atakugize ngo akumareho akunanure akugire nabi ashobora kubikugira akoresheje imitekerereze yawe akayikoroga kugeza ubwo we wigira muto muri bene so cyangwa ukaba muto mubabaho cyangwa ukitekerereza nabi ukagwa mu isayo yo gutekereza kubi ugatakaza gutekereza kwiza aha gutekereza kwiza niko kudukonekta mu kwizera kugatuma umuntu yizerera nibidashoboka nibitariho akabibara nk'ibiriho kandi ntabihari gutekereza kubi kukubwira ko ntacurico nta nico wazamara kandi bikakubesha ko nabantu bose bakubona ngo ari kumeze icyo umwanzi ashaka ni iki yarakubuze live ariko arashaka gukoresha wowe gusenya wowe ubwo ni uburyo satana akunda gukora mvuze ko yataka live ubwa kabiri yabona biranze agakoroga imitekerereze yawe yabona biranze akaguterera aha gatatu akaguterera mu nzozi intambara igahita yimuka ikajya mu nzozi abatabizi iyo rero benshi bafite intambara mu nzozi zikakaye zikomeye ahita yumva ko ubuzima bwamurangiranye komba spirituel ko ari isi y'umwijima yamuhagurukiye kurenza ibindi ariko twe tubizi neza abazi intambara y'umwuka uhita umenya ko ari faze ya gatatu yakunaniwe mu mubiri umubiri wawe urakinze yakunaniwe mu mitekereze wamaze kuyikonekta mwo kwizera ntiubasha kwakira amakuru mabi iyo nzira warayifunze nimumvugire ngo haleluya mbere ikiganza ukwegereye ngo ijuru rigufungira idirisha ry'imitekerereze ipfuye ijuru rihafunge aho mpatinya kuruta ibintu byose ntinya aha ndatinya rwose iyo rero mu bitekerereze hanze niho rero ahita yimuka ha gatatu akaguterera mu nzozi akakurotesha ibibaho n'ibitabaho ibizwi n'ibitazwi intambara zose akazimurira mu nzozi impamvu ni iki inzozi z'ubusatani Satana abashaka kuguha makuru ngo akwemeze ibigiye kukubaho anatuma ubyitegurira utangire no kubitegereza nibiba na ngombwa umuhanda w'ubwoba ukinguke bwoba yinjire kubera ko bwoba atarinjira ataranza na biriya byose ngo ubyakire nta nzira nimwe satani yaba afite yo kugutera ariko iyo yakubuze akereye inzozi ziri mu iterabwoba ku rwego rwo hejuru swat aguhahamure cyangwa se akwemeza ibyo yakweretse icya gatatu ubitekereze kurusha ibindi byose watekerezaga biruhe bihinduka impamo ku buzima bwawe icyo gihe umuhanda w'ubwoba urahita ukinguka umuntu atangire gutegereza ibintu bibi gusa bigiye kumubaho muranyumva tuvuge haleluya atukuze satani ashaka iki aho nta buryo satani yapfa gushobora ikiremwa muntu atabanje kugiha makuru aya makuru atangire kuguteguza kugeza ubwo izakwemeza kuri menase kuri mu kibaya cy'intambara hanyuma noneho ubwoba buzamuke icyo gituma uzabona benshi bakizwa benshi iyo yicuye akikangura yarotaga atake zikomeye isi y'umwijima yatatsiki nabika ibintu bikomeye ahita abyuka umutima usimbu wamuvuyemo uzi icyo benshi ahita akora agahita yiruka gupfukama
misina gesura kansenge agatangira gusenga yuzu yubwoba mutimuraha uhoje gucamukanwa none akavuga ati eh ko ndi gusenga ariko yasenga ayo masengesho igihe cyose ahora yasenga ntibikure ikibazo kuko niyongera kuryama arasubira bigaruke cyangwa se ejo bizagaruke akibaza ko nari nasenze byagenze gute impamvu iyo byage mu gihe cyose watewe mu buryo buri satanike ukabyuka ubwoba bwakusuye wumva kuremerewe cyane wibyukana ubwo bwoba ngo uhite usenga no ahubwo fata ibyanditswe byerushake ijambo ry'Imana ribanza kuguhembura rigusubize ku murongo cyangwa nibiba ngombwa banzu uhagarara uramye urebe ico uburyo wabanza kugarura connection haleluya yubumani kagaruka wumva ubusabane bwawe nayo burahari uko ubusabane bw'Imana buza niko ubwoba butangira kumanuka ubwoba butangiye kugenda ufite uburenganzira bwo gusenga ariko ubwoba bukigera ha ugapfuka amangugiye gusenga singubeje ntacugiye gukora ntacowa iyo myuka ntushobora kuyitsinda wasengeye mu kirere cy'ubwoba banza ushaka uko wikonekta mu mbaraga z'Imana uhembuke mu mwuka ubanze wibuke gukomera kw'imbaraga z'Imana haleluya nubyibuka ukumva amahoro aragarutse bwa bwoba buratuje ubone gusenga nubombarida biremera nurasa biragenda nibande banyumva tuvuge ngo haleluya tuse milele hagarara urahagarara kugeza mvuye aha ninjye wahakuzanye intoki zawe ntizive muri piano sibyo dore ko ndi naso wanyu so simubyara wanjye turi kumwe tuvuge haleluya haleluya piano niyo ntegereje kubw'intambara turwana bakundwa mu mwami Yesu ni ngombwa ngo tube dosho imisi muri Yesu yaba Uwiteka ata niwe waturiza iteka tuba twaramizwa iteka n'ibigoyi bya Satani dukomere Yesu amashi waturinze kugeza uyu munsi ndabyumva rwose inzozi zaka ni inzozi z'Imana ishobora byose izinyura mu nzozi yabwiye Yobu ngiganira n'abantu mu nzira imwe cyangwa ebyiri ngo bashizwe no kumarira yabo ngikabaganiriza aho handi Imana igihakorera nayo ikaganira n'abantu bayo niho yahuriye na Yosefu niho yahuriye na Daniyeli mu gice cya karindwi niho yashatse kwiyerekera Farawo muri Egiputa arota inka zibyibushe n'izinanutse amahundo n'ibindi ibintu bene ibyo niho yagiye ihurira n'abantu benshi kugira ngo ibahe amakuru meza cyangwa se amakuru mabi ayo yose irayatanga nayo inyuze mu nzozi ariko mu nzozi Imana ihanyura ku mwanya wa gatatu ivugana n'abantu umwanya wa mbere Imana ikunda kurusha yose kuganira n'abantu bayo naha ni muri bibiri ijambo ryayo aha niho handi ikunda kurenza hose ni naho ikoresha kurusha ahandi ushaka kumara kudakunda bibiri kutagira bibiri y'inshuti kutaba inshuti ya bibiliya uzamenye ko ari ukwihemukira cya kabiri ni ukwigira muto hari urwego utabohoka ngo bizakunde hari naho utakura ngo ugere udakushijwe n'aya magambo y'ubwami Imana yavugiye muri iki gitabo haleluya imvugo ye we ni hame ni saha ubwari data wabivuze
bizoshika numugabo we numugabo umunyakuri ibihamya bira iyo yuguruye na ushobo imana kuvugira mu nsosi nayo ibishaka gutanga makuru yawe yejo hazaza kugira ngo nayo itangire kugutegura no kuguha gutegereza amakuru meza utazagwa mu kibazo cyo guhora utegereje amakuru mabi wahawe n'ubusatani. Ikindi nacyo kensha ha iyatanga kugira ngo ishitura abantu bayo ibakangure iyibona ko basinziriye batari maso cyane mu gutegereza gukora kwayo no kubaho kwayo. Reka mbabwire Imana Daniel yaravuze ngo Uwiteka niwe mukuru wibi yani niwe mukuru wibi ufashe vora y'ibihe simbabeshe. Nta mana yakwemera ko umwaka ugenda ngushire idafite ikindi hinduye ku kiremwa mu ndica arico cyose. Bamwe izibi bahinduraho mutanabizi ko yabikoze abandi kabagira ukundi mutari mumeze mbarize ukwegereye ngo mu myaka itatu ishize ukungana niko wanganaga. Ibyo ufite ubuho nibyo wari ufite ya hari uburyo ihindura ibihe abantu ntibabimenye irabikora itanarinze kuvuga ariko iyibona abantu yishaka kugira ngo bitegure kandi babe bahagaze neza itanga amakuru igatangira kubaganiriza mu nzozi igaprojete jo habo niko kukizi kabwira Yosefu ngo inyenyeri nibiki byikubise hasi ariko usigara uhagaze imiba yose yaguye uwahure aha urabizi bazagupfukamira bose. Irashaka ko Yosefu yiyensitaramo gukomera nubwo adakomeye none ariko atangira gukomerera ejo hazaza nubwo ataragerayo. Aha ibishaka ngo utangire kubaho bitandukanye nuko bene wanyu babayeho bitewe nuko ufite amakuru yawe y'ejo hazaza bituma utangira kubyitegurira nk'uwabihawe ugiye kuzabijyamo. Hari ababibwirwa bikabarenga kumva birenze ubushobozi bwe ariko Imana ntizijya guhindura umuntu irebye ubushobozi yarasanganwe no ihera ku bwayo gusa ntikeneye ubwawe rwose uwishaka gukomeza ntizireba ngo sasanganwe buke no ihera ku busa. Nicyo gituma bibiri zivuga ngo ijya yiti ibitariho nk'ibiriho aha igahamagara ibitaraza nk'ibyahageze niyo ishaka gukora ntikeneye imfashanyo zose. Dore n'ubu icyo ngenza nemera camaza abantu kutemera kw'Imana yaguhindura icyo kiri muri bimwe byatumye udahinduka kutagira uburakari bwera muri wowe bugutera kwanga kuba kuguma umeze uko wa ariko ni gitangaza barize ukwegereye ngo se wagumye uko wari uri se uri Imana ngo nguko yarari ni ko ari Imana yonyine niyo yemerewe kuguma uko yariri ikaguma ko ikazahora ko impamvu idahinduka nuko ibyubahiro byose yabimaze nta handi ijya gukomera kose yakumaze nta handi iri buge yani iruzuye mu buryo budacagase aho kuzura yarahamaze ntifite ahandi hindukirira. Ubwo hari n'ikindi namenye kurema ubwinshi bw'abatuye isi ni kimwe mu byo yakoze ari ukugira ngo izibona aho igabanyiriza imbaraga zayibanye nyinshi
izisuke mu banyantege nke nabo bakomere ikindi imbabazi zayo zitagira kagero zara irenzire mabantu benshi bamwe bazima n'abandi bacuritse n'abandi amakosa atabarwa kugira ngo ize yidesharisha ibona higabanyiriza imbabazi zayo izisuke ku bagome bande banyumva tuvuge haleluya niyo yonyine idahinduka naho ikiremwa muntu kumara umwaka nta kiguhindutseho ni ikosa kubera ko icyambere turasabwa gukura tukagera mu gihagararo cya Kristo izo ni imbaraga deja biradusaba kuzamuka mu mbaraga ku rundi rwego icya kabiri nanone biransaba gutegereza gutunga ibyo ntatunze kuko n'ibyaremwe byose bifite amakuru ko byaturemewe ngo tubitunge reka nkubwire ibyo udatunze nabyo bikumbuye kubitunga kuko isezerano ryabyo ni ugutungwa n'abameze nkawe ego ni gitangaza ibyo utunze biba bigutunze ni ukuvanga ibyo udatunze nabyo biragukenye ikindi niki buriya bikubera ubu bibereye kugira ngo nabyo biberwe nuko bikubaho ngo bimenwe n'abakuzi ni ukuvuga ngo ibitakuriho ntibifite isoko y'abakuzi rero igihe byakugezeho bizaba bironse isoko y'abakuzi mumvugire ngo haleluya mbwirira uwo mwicaranye ngo aho hantu urahatinze vraiment urahatinze rwose wowe ntabwo uri imana ikirere utarajyamo ni kigali uracyari wababereka mu mwuka wakukwereka mu mwuka nturaba n'inusu y'inusu ya wowe wowe imana igambirira nturanaba n'inusu y'inusu ye kuko uwo imana igambirira ni mugari ntahahuriye nawe bareba aha ubwo rero kwizera imana no kugira imitekerereze isobanutse nibyo bibiri bijya bituma umuntu atangira kugana umuhanda umuganisha ku cyo imana yagambiriye ko azaba ariko iyo wakiriye urucantege rwinshi n'iterabwoba ryinshi rigutinza mu kibaya rigatuma kuzagera aho imana yavuze ufata igihe kinini utaragerayo subira ubwire ukwegereye ngo uyu munsi ndahava ndagenda sinongera kuharara rwose uko ni ubuhanuzi ndakurahe akanwa kawe kaba k'umwuka wera ibyo tuvugira muri iyi nzu imana ibishyireho umuhuri ibyemeze haleluya dore icyo namenye zamuka ngire ngo uri hasi sinzi aho uri kubimenya nibwo buzima fisama horadashi baba kubwa mufite mikoro ntazo mufite we murabizi iteka mbwiriza aba bafite mikoro tukajyana na ngoga gusa ari ugumana imwe abo barahagije kubimenya nibwo buzima we fisama horadashira kutamenya biragatsindwa we nicyo gituma Yesu yarebye abadarabwira ngo nimumenye ukuri niko kuzagira gute simbabesha kutamenya n'ubu n'icyago kimaze abantu iyo wisobanukiwe otomatike biratangira guhinduka iguhindura ntiyabuze habe n'imbaraga zo kuguhindura ntizike si zo gushakishwa zirahari
bamwe mubuze kuba ibyo muzaba byo ariko ibyo muzaba byaravuzwe byaranagambiriwe bihari ariko se muragereyo bigenze gute birasaba kwikonekta mu kwimenya no kumenya umugambi mwiza w'Imana ukicara na makuru meza ikindi namenye nacyo gifasha mu mbinduka igihe cyose utararakarira ubuzima udashaka ngo wumve ko ubuhararutse uburambiwe utakibukeneye nigeze kubabwira mu gatatu iyo wemeye ubuzima bubi wabwakiriye tamana yabugukizamo ahubwo ibukurindiramo gusa ntubugwemo ntubuvemo ntubugwamo ariko ntubuvamo kubera ko warabwemeye aha ariko iyo buhararutse ntibamaze imyaka 100 muri Egiputa batakinatekereza ko bazavayo umunsi habone kumugabo umwe uvuga ngo birarambiranye biragatsindwa guhora muri tugira Imana umurakare yabonetse umunsi umwe intambara yo kubabohoza yahise itangira ariko mugihe utaraba umurakare mwisi y'umwuka ntushobora guhinduka deja wemeye aho uri mugihe wahemeye Imana izihakurindira gusa tuhagwa ariko ntuhava kugeza ubwo izabona ko umutima wawe utakibaho hano intekerezo zawe zamaze kuwashinguka ibyo niho Imana ivuga ati kutahashaka nange ntacyo hamariye kandi ahandi heza harahari icyo gihe umuntu ugasanga ibintu byarahindutse aha nimumvugire ngo haleluya subira ngwire ukwegere ngo guhinduka kwawe kuba mu mana ntukashakire mu yindi si mu mana gusa Yosefu yarose ibintu byiza by'ibyo azaba biramunanira kubihisha agera ahantu abitobora arabivuga ariko kubivuga bimuta mu kaga ko kumuhagurukiriza abagome bimwe izagikubwira bidasanzwe uzubanza ubihishe kuko hari igihe amakuru wahawe kugira ngo uyategereze iyo yatanze nayo azuri izindi ntambara ziza kugukerereza kandi wari wahawe amakuru yo kwizerera aho ugiye kuzajya no kuhategereza abivuza abanzi barahagurutse batangira rero gucukura ibyobo ibintu bitabaho kugira ngo bamumareho ariko kubera ko icimana yavuze kitajya gihera ariko mana yanjye kubera ko icimana yavuze kitajya gipfa Yosefu ntiyananiye bariya bagabo 10 n'umwe kumwica ari kamwe no bari bamushoboye bari banamurangije ariko nyiri masezerano yamuryamyeho iravuga toke mu muhambe ndasubira mbajijishe mu muzure mbahe strategie yo kumugurisha kandi mu mugurishiriza hara ahari ubuyobozi naho yakomerera kuko hano nta nikigenda cyaho hanyuma bamukura yaribo bamushizeyo kuberiki Imana irwanirira amasezerano aho kuvuga ngo icyo yavuze gipfe yakwica abagabo n'abagore ikabamaraho kuvuga ngo icyo yavuze ki gihere amasezerano ye y'Imana yacu ntabwo ahinduka ntanaburizwamo ye Iya yatanzi hori hagaze Iya yatanzi hori hagaze Dia beshe sarawe Mubusaza yarabisohoje Imuha isaka Bivuga ngo zahora ngusetsa Bivuga ngo zahora ngusetsa bivuga ngo zahora ngusetsa umfe wovuga konta sezerano we ufite kandi manivuga we ku
uzabumo twatarumurizo nakomeye samashi tuvuge ngo haleluya Imana irotesheje umuntu kuba rukumuha makuru y'ejo hazaza ngo atangira yategereze ayasengere ayizerere bituma temera kugumaho yarara kubera ko hakera hari ahandi yabonye benshi kwemeraho bari nuko nta handi babarabonye ariko iyo Imana igufashije ukarunguruka uzajya tibiba bicemeye kugumaho waruri deja kera wakumbuye ahandi turi kumwe tuvuge haleluya nza numva komantere ngo abisirayeli mu butayu bubakaga amahema bararambiwe abarambiwe cyane imiryango bakayerekeza muri Egiputa yajya kingura agahita areba Egiputa kotsika hakibuka inyama na madegede n'ibindi ariko komantere baravuga ngo Yosuwa na Kalebu kubera bo ko bari baramaze guhabwa igihugu kibaryamyemo kibarimo niki naco nigeze kwivuga kiri no mu bitabo nanditse nta bikuri mudashobora kubamo tibishoboka ibigoye kuri wowe ni bitakurimo ariko ibikurimo byararangiye kandi ntacu umuntu azabamo kitarabanje kumubamo nta kibaho keretse ari aksida ubundi biba habe nirijutse abango mwijuru zajyayo zajyayo ribanza kukuba mu karigendana hari abagabo basaba rigendana barimaranye imyaka hano ijuru rimubamwa sa ryumva imyaka ryakubayemo rizaguhirenza iyo wari iyo ryakubayemo niki naco benshi ngo mana ngo nimbazajya mu gihe ngo nta byonze aba bantu bazabanyumya mwisi narumiwe nk'umukristo uvuga ngo sinzi ko nzajyayo ngo cyangwa ngo nzagira gute hari nabo nagiye kubwiriza igiterane nti cyifuzo gikomeye mfite ni ikihe ngo ko turasenga Imana ngo izaduhe ngo kuzajya mu ijuru nti turashize nonono ngo bendabaza murakijijwe cyangwa mukijijwe ngo twese turakijijwe none se niba mukijijwe ijuru murarishaka gute kandi mwarakijijwe gukizwa bisobanura guhabwa kuri habwa sinico okay nange namaze imyaka myinshi mu gisirimba no muri busoka yabasira badutraininga ndayibuka imyaka ibiri nayimaze n'ukuri kose nkunda mu ijuru kuruta gukunda Yesu ay twakubita indirimbo zose twaririmbaga zariza kujya nzajya mu ijuru we kubana n'abariyo we nzajya we mu ijuru kubana n'abariyo ako twakariri nkumva turagiye n'amaguru tukubura ke tukiri muri imisozi mwaka byaramwe bene uko numva garuko nkumva ijuru ariko bavuze Yesu ndi sawa yarakoze ariko nkumva namunyuraho ngapfa kwigendera mu ijuru benshi nuko bameze reka mbabwira aya makuru ijuru twararihawe ryararangiye si n'iryo gusengera nge sinosengera ijuru mu byifuzo ngira icyo ntikibamo ufite uwo mwana abafite ubugingo buhoraho Pawulo wenga marara nabyica aravanga Imana yaratwimuye ngitubungishiriza ahantu ho mu ijuru ngo ariho muri Kristo Yesu none ndatanga nje kureba nsanga Kristo araruta ijuru tibanagereranywa ntaho bawuri ijuru ni kiremwa naho Kristo ni umuremyi nguko umubumbyi aruta ikibumbano niko Kristo aruta ijuru n'isi kuba ndi muri we ntarindi ijuru nkeneye deshara riruta uwo ndimo ijuru azarimba nk'icyumba cyo kuruhukiramo ariko kuba muri Yesu birarenze lelan fonega usanga abantu ngo ijuru gwe nimburi muri Yesu niba waragesayo nta juru ukeneye gusengera nkubwiza ukuri kw'Imana muri Kristo harahenze mu buryo ijuru ariduha nk'icumba gusa ariko Kristo arabiruta umuheburayo umwanditsi w'Abaheburayo yavuze ikintu gikomeye araba niwe wavuze ngo Kristo ngo nubiruta byose ngo nuharuta hose ngo nubaruta bose nta heza ataruta
ntabakomeye ataruta ntabwiza ataruta ah anjo hera cane abuki buryo hangawe nimweza nuwe gikubero sisicane ahumura neza kurushi birabyo byose nahuri kise mufite wandangirije tumukomera amashi Kristo mujye mukomeza uwo gusa araruta kuba mufite rwose icyifuzo cy'ijuru ntacyo naba ngisengera rwose aya icyo cyarasubijwe rindyamyemo rizansohokamo nanje ndiryamemo n'amasezerano yose y'iby'Imana yavuze abanza kukubamo y'ibyo uzaba bwaca noneho nawe ukazabibamo si kwa Abisirayeli se bavuga abatwaye Kanani muri bo nayo yabahaye aho baba ababuze Kanani kuyiha ikibanza muri bo nayo yababuriye ikibanza baguye nzira batayigezemo aha twemere ko Imana iganira n'abantu bayo ishaka ko bagira makuru yabo y'ejo hazaza kugira ngo badakomeza kuba imbata za none ubundi si byiza ko ubaho nk'uwagezeyo kandi abageze iyo warangije ibyahano igukuraho ariko iyo kiriho kiba ari ikimenyetso ko hari ibitaraza utarageramo barizi kwegereye ngo warapfuye cyangwa urahari uri mu bazima uri mu bahe nimba uri mu bazima rero reka nkubwire amakuru yawe kuba uhagaze uracyari umukandida w'ibyiza bizaza ejo bikigutegereje niyo mpamvu kiriho nukubera ko hari ibikiguhishiwe muze mubaho nk'abategereje ibidasanzwe by'ejo mureke kubaho nk'abagezeyo ayayayaya reka njye ku nzozi ya kane iya gatatu ndayiretse ni inzozi z'Imana iganira n'abantu ngibaha amakuru yabo y'ibizababaho inzozi za kane kurota kwa kane ni inzozi z'abarota bahagaze bataryamye batasinziriye batari no mu iroro ni inzozi z'abarota bagenda aba ni bake mu isi ariko majority yabo benshi bake muri bo babasanga mu isi y'umwuka y'abantu bizera cyane abantu bizera cyane nibo baba muri izi nzozi ya kane aba kabiri bakunda kugira inzozi ya kane ni abantu bashaka kuba bafite ibisekuruza nka bibiri by'abantu b'abahanga cyane bakoze ibidasanzwe bakamenyera kuba mu bidasanzwe byakozwe n'abadasanzwe batakiriho noneho nabo bakaba mu buzima bwo kurota ibidasanzwe kandi bakabirota bahagaze bataryamye ariko abo bagwiriye mu bazungu gusa abanyafurika ni bake baza barotizo abanyafurika dukunda iziroro twahwereye twashize abazungu aba bantu bateye imbere nibo bari muri iki cyiciro benshi babo barota bagenda niyo abonye igiti ahantu ahita atangira kukirotaho ubu iki giti ntigishobora kuvamo ibindi bintu bimeze gutya na gutya byamara bikazagira gutya ntimwumva ko ari ukurota kandi yabigerageza agasanga bibaye ko ibi byinshi mubona rero tuba tubona bihindutse ni abahanga bamenyereye kubaho mu buzima bwo kurota bahagaze ubuzima bwabo bagahora mu nzozi z'ibidasanzwe bigiye kuba ariko bakabirota bataryamye abo ni bake muri Afurika bo ni bake bene abo twese dukunda iziroro gusa aha
Afrika yabonekamwe abahanga batari benshi ubushize niyo numvise Kanoni Antoine avuga okay nayi icumweru nabwirizaga hari wabo muri Karantijuru okay turebe urusengero uko bubatse ibintu ko bemeze bene uko namazo ari yose ari hariya aravuga ati bitari ku Imana ishimwe ati bibwira ngo tubyubake byari byaragoye tunasaba impusha ziragora kuboneka ati umunsi umwe nyakubahwa perezida wa Repubulika anyura kuri uyu muhanda ngo hanyure ahitegereje ahitabwira ngo mupariki bahita baparikari amaferuje avamwe arasohoka ahagarara hariya hanze arahareba ngo arangize kuki hano hantu hameze gutya kuki hadasa gutya na gutya na gutya ngo habe hari ibintu bimeze ukunuku ngo hahinduke bimere ukunuku ahagaze ku muhanda aravuga ati ibintu bishoboka hano hantu Antoine rero yambwiye ati bwagiye guca rero abami b'umugi n'abandi biki biki na biki bose bageze hano buzuye aha bambwira atari ko ibi bintu muzabihindura ryari biki na ati dore ibipapuro abona kuja mu madosi dore twarasabye ngo dushire hibi nibi impusha nti mwazi duhaye ni iyo muziduha ibi byose biteretse ahangaha bimaze imyaka byabaye mu mitwe none byavuye dore biri ku mpapuro ubu dutegereje gusa ko mutwemera bikajya ku butaka batanuma ejo muzabwire gute babahe babandikire babagire gute niba ari kambwira ngo harakabaho perezida wa Repubulika narambwiye toke ti mu banyafurika bake bariho muri iki gihe barota bahagaze bagenda mwemeramo abamuri abo ngabo ntahantanyura ngo arebe areke kugira icyo harotera nico gituma mubona igihugu cahindutse ari mu ba perezida bake muri Afurika barota bahagaze ataryamye bwaca tugasanga umugi wahindutse na barota bahagaze abo Imana izibakoresha ibidasanzwe mu isi y'abazima abandi benshi bameze uko navuze ko ari abazungu abandi bameze uko ni abanyamwuka ariko bari muri kaminuza y'umwuka bari muri kaminuza y'umwuka abantu batakirebera hasi kubera kumenya ubwinshi bw'imbaraga z'Imana no kumenya umugambi wayo iteka abareba ibintu bidasanzwe imbere ye kandi uko abitekereza aha niko atangira kubisengera no kubitegereza igihe gito biba byahageze bigomba kuba byahageze reka nongere mbabwira kanako ko navuze ngo uburyo ibintu bijya bigenda mbibabwira ukwiyerekwa rikora mbere y'uko ibintu bibaho mu isi igaragara bijya bibanza bikabaho mu isi itagaragara ariyo mu mitekerereze y'abizera n'abahanga byava mu mitekerereze bakabyandika ku mpapuro narababwiye ngo nigeze kujya gusengera umugabo arambwira ngo ndashaka kujya gusengera inzu yanjye kandi ni etage irimo na cave icyumba cy'abakozi b'Imana kirimo dushe na toilette n'amatapi na kameza n'agakorudoro n'ibi arayivuga arasara tiwatinze tugende arambwira toke siga imodoka aho tugende ni yanjye twita muyo turagenda njyewe ngenda ndi umunyenge gusengera inzu ariko mbone ni ikave nsa mbona aho nzajya kwere ko yavuze ngo yikoreye abakozi b'Imana turagenda arawakije imodoka turazamutse turakase tugize gute mbona quartier ya nyuma tuyigezemo mbona turayirenze tugeze mu gihuru kitagira inzu mbona rakase mu gahanda kitaka mu bihuru aragiye kugira mbone araparitse nonda mbwatse wabanje hari ibindi wabanje kuza gukemura se tubone gusu birayo ngo yo ngo nkurikira ngo ngo ngo